Twongeye kubakira bene data duhuriye hano kuri screen zacu za kamera. Twongeye kubakira mwebwe mwese abadukurikiye abari hirya no hino. Turishimye cyane. Ubushize twari kumwe n'umukozi w'Imana Pasiteri Manoa, twongeye kubana nawe uyu munsi. Rero tutaratangiza, reka abanze adushire imbere y'Imana dusenge kugira ngo Imana ibane natwe. Ni karibu dusenge. Imana ishobora byose, uwa icyubahiro n'impundu mu gitondo cya none, kubera kuko watuzukije amahoro, ubundi watuyoboye tukaba dushyitse ahangaha kuri ubu buhanga bw'ibyuma kugira ngo tuvuge ijambo ryawe. Ndagusaba Mana ngo dushoboze, kandi ushoboze na mwene data wese ushobora kudukurikira aho ari hose. Ishimwe n'icyubahiro n'ibyawe none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Arakoze Pasiteri. Mu masengesho turazi neza kuko iki ni ikiganiro cy'Imana, nicyo gituma iyo tugiye gutangiza tugomba gusenga Imana. Ubushize twaganiriye ku gitabo tugiye kongera kandi kukibereka, kivuga ngo Imana mu rugo. Ni igitabo cyanditswe n'umukozi w'Imana nk'uko twabibasobanuriye ubushize, Pasiteri Manoa. Ni igitabo kivuga ngo Imana mu rugo. Ni igitabo kirimo gifasha abantu benshi muri bino bihe. Mu by'ukuri hari abantu benshi bagiye batwandikira bari hirya no hino, bari cyane cyane abantu bari muri Kenya, abantu bari mu Rwanda, abantu bari muri Congo, abantu bose barimo basoma cyangwa se basoma runo rurimi rw'ikinyamurenge cyangwa se ikinyarwanda cyangwa se ikirundi. Ni igitabo kirimo gifasha abantu muri bino bihe. Nico gituma dukomeje gukomeza gusobanura kino gitabo hamwe n'umukozi w'Imana Manoa. Rero tudatinze tugiye kwinjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, ariko ikintu tugiye kuganira ku yindi topic cyangwa se ku rindi jambo tugiye kuganira ryiza cyane kandi ribasha kubafasha. Mwene data, wowe ugiye gutegera kino kiganiro, turasaba ngo ufate umwanya ucumve, ndetse n'ikigufasha ugiheze bagenzi bawe. Turazi neza kuko ni ikiganiro kirimo gifasha abantu benshi, kirimo gikiza imitima y'abantu. Rero tugiye kuganira ijambo rivuga ngo umugambi wa Satani ku rugo. Umugambi wa Satani ku rugo. Ubushize twabasobanuriye hejuru y'urugo, ariko nanone uru rugo tuvuga akaba ari urugo rufite intambara, rufite umwanzi. Nico gituma twavuze ngo reka uyu munsi tuganire hejuru y'umugambi wa Satani ku rugo. Nico kiganiro tugiye kuganira uyu munsi hamwe n'umukozi w'Imana Pasiteri Manoa. Rero ijambo tugiye kuganira bwa mbere, ikibazo ngiye kumubaza, ariko ntarinjira mu kiganiro, reka nawe tumuheze abanze asuhuza abantu, abe nkabiyegereza. Ni karibu muvandimwe. Murakoze cyane kuniyegereza. Nk'uko mwabivuze, amazina yanjye nitwa Manoa Rugabire Sebahizi. Ndi umuvugabutumwa, ntuye mu mujyi wa Austin muri Texas, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niyo nkorera umurimo w'Imana mu ikanisa ryitwa Hope of Life. Murakoze. Arakoze Pasiteri. Atubwiyeho akorera umurimo w'Imana muri Hope of Life Church hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Austin. Ijambo tugiye guheraho, kuko twavuze kuko iyo urugo rumaze kubaho rugira intambara, kandi umuntu cyangwa se izo ntambara ziva hehe? Ziva ku mwanzi Satani. Ikibazo cya mbere tugiye kumubaza, Imana ikubakiye urugo, uri mu nzu, ni umugore n'umugabo, ndetse Imana yaguhaye umugisha, ugize abana. Ese ni gute ushobora kubakira ruriya rugo rwawe kugira ngo rwoye kugira ziriya ntambara? Ni uruhe ruzitiro? Ubushize wavuze ijambo ryiza, navuga wenda araza kutubwira nimba ari ijambo ry'ikinyamurenge uruzitiro. Ni ukuvuga mu kinyarwanda barwita urugo,
ariko mu kinyamurenge urugo bisobanura uruzitiro. Ni uruhe ruzitiro, koresha iryo jambo, ni uruhe ruzitiro ushobora gukoresha kugira ngo uriya mwanzi Satani yoye gukomeza kuza kugira ngo yone ibintu biri imbere muri rwa ruzitiro cyangwa se imbere muri rwa rugo? Mumbabarire. Murakoze. Murakoze cyane. Urugo ni imvugo uvuze nyine y'ikinyarwanda, n'abanyamurenge baza barwita urugo ariko kandi bakarwita uruzitiro. Ni ukuvuga ngo uruzitiro iyo umaze guhinga umurima urazitira, ugashinga ibiti, ugatera imbariro n'imigozi ugahambira. Uruzitiro rufite ubushobozi rukomeye rutuma biriya byonyi bitinjira mu murima wawe. N'urugo narwo niko rumeze. Imana imaze kuruhereza umuntu, Adamu na Eva, yahabashiriye urugo, ibashira imbere mu rugo, ibubakira urugo, kandi yabubakiye urugo rudashobora kumenwa n'umwanzi. Ariko kubw'amahirwe makeya bararuziturura. Noneho reka maze nduvuge ruriya rugo ukuntu Imana yarwubatse. Imana yashizeho proje yayo, ikora proje y'umuntu kuzabaho neza mu buzima bwiza. Noneho uriya muntu imaze kumushiramwo, ikaziza kumusura. Urumva umuntu yari afite ubusabane n'Imana, yaraguwe neza. Nyuma yabwo nk'uko twabivuze, hahandi kuri ya makosa ya Adamu na Eva, Eva na Adamu bari bazi ko bafite umwanzi hariya inyuma y'urugo. Bari bazi neza kuko Satani umwanya uwo ari wo wose ashobora kubinjirana, ariko bari bakomeye kubera kuko bari ab'Imana, baremwe n'Imana. Imana yakomeje kubagenderera. Ariko ya makosa twavuze, Eva yagize amakosa yiwe. Aragenda aja gusoroma imbuto, aja mu murima wenyine, kandi azi ngo umwanzi arahari. Byenda ntitunabisubiramo cyane, ni ukugira ngo byenda abadukurikirana bwa mbere babyumve. Noneho Adamu nawe asigara yicaye imuhira, azi ngo umugore wiwe yagiye iriya, yagiye gusoroma, kandi yagiye ahantu hari umutekano muke. Urumva ayo makosa barayasangira. Bamaze gushika hariya, Satani ngo amare, kuko yazungurukaga hariya inyuma y'urugo ashaka ukuntu arwinjiramwo, ashaka ukuntu arurasamwo imyambi. Noneho ngo abone Eva ari wenyine, aratangira aramuvugisha. Eva nawe arikiriza, ntiyavuga ati uyu ni wa mwanzi batubwiye uje kudusenyera, none kubwo atangiye kumvugisha agiye kuncumuza, reka mwihorere. Ntako Satani yari kumugira iyo amwihorera. Cyangwa se akavuga ati yewe ibyo bibazo wayumbaza mfite umutware, sishobora kubisubiza. N'amakosa menshi iyo umugore mu rugo atangira gusubiza, kuvuga ibintu adashinzwe, akazana ibibazo ku bisubizo atazi. N'amakosa. Noneho muri kwa kuvugana bya biganiro bya Eva na Satani bituma acumura, noneho icyaha kirinjira. Ariko mu ncamake navuze ngo urugo ni uruzitiro Imana yashizeho iruhereza umugabo n'umugore kugira ngo barubemwo. Warumbayije ngo se umuntu ashobora kuzitira ate? Umuntu, reka nkubwire ko urugo rwa mbere rwa Adamu na Eva ntaho rutandukaniye n'uru rugo rwa none. Ruracyari rumwe, n'umwanzi aracyari umwe. Umugabo n'umugore ni babandi bene Adamu na Eva. N'umwanzi Satani ntazapfa, ntazarwara, ntazahinduka, aracyari wa wundi kuri rwa rugo.
ibyo yakoreye rero Adamu na Eva n'ubu ngubu nibyo agihaye akorera abantu, ariko mu ncamake Imana imaze kuzitirira uriya mugabo n'umugore, ahasigaye bakwiriye kumenya ijambo ry'Imana, bakamenya uko Satani yagenjeje Adamu na Eva, ababyeyi babo ba mbere, kugira ngo nabo bigireho isomo, kugira ngo bamenye uko batsinda Satani. Kandi igitsinda Satani ni ijambo, ni kimwe gusa, kuko Satani ntagira ubwoba, agira n'amayeri menshi, ashobora kugusangaho uri hose. Wasanze Yesu Kristo umwana w'Imana mu mafungo y'iminsi 40 mu butayu akamuvugisha, agahangara kumwinjirana mu butayu, bikanswe umuntu. Noneho ijambo ni rimwe gusa riza rituma uruzitiro rukomera ryo kunesha Satani, ni ukumubwira ngo biranditswe. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo uko Yesu yakomezaga kumusubiza, Satani akomeza kwigira inyuma. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mutega ikindi gihe. Rero uko niko umuntu ashobora kuzitira ruriya rugo, iyo umugabo cyangwa umugore. Murakoze. Yesu aguheza umugisha. Mu by'ukuri pasiteri avuze ijambo ryiza cyane, riranshimishije njewe mu mutima wanje. Ikindi kintu ushaka kongeraho, kandi wenda uze kugira icyo ukivugaho, ni ukuvuga ngo igihe warimo bisobanura urugo narugereranyije n'igihugu. Igihugu iyo gihari kigira ingabo. Ni ukuvuga ngo igihugu, imbere mu gihugu harimo ingabo, harimo serivisi zose. Noneho rero kiriya gihugu, nta gihugu kitagira abanzi hanze, kandi bano banzi baza buri gihe baza kuwataka cya gihugu. Ni ukuvuga ngo tubigereranyije, runo rugo rurahari, ariko rufite umwanzi uza hanze. Kandi kino gihugu gifite ingabo, gifite abapolisi, gifite abasirikare, gifite abaruka defense. Ese ushatse nko kukubaza, urugo twagereranyije n'igihugu, ese rugize igicaniro mu nzu, rugize abana basenga, rukagira umugabo usenga, rukagira umugore usenga, ibyo urabyumva gute? Urumva izi si zo ngabo uhashize nk'igicaniro mu nzu wawe, wenda nubwo kitoba ca buri munsi, ariko nanone ukaba ufite kino gicaniro washize mu nzu. Ese abasibo basirikare, ibyo urabyumva gute? Wavuga gute? Niki wabwira abantu, ku bantu bashobora kuba wenda badafite n'igicaniro mu nzu mu buryo bwo gusenga? Urakoze. Reka mbihamye kuko ijambo ry'Imana ribivuga. Abakristo nibo bantu bonyine bagira amahirwe yo kugira ingo nziza ku isi yose. Amen. Kubera kuko bagendera ku mahame y'ijambo ry'Imana. Iyo umugore n'umugabo n'abana bagendera ku mahame y'ijambo ry'Imana, bagendera mu ntsinzi. Tuza tubibona kenshi ingo z'abapagani, ni ingo ziba zarasenyutse kera. Satani azaza gusa akavogera, akazabahirika uko ashatse. Iboga ntibarwana, azasanga baryamye, azasanga baboshe, azasanga akabasura igihe ashakiye akabavogera. Ariko ingo z'abakristo ziba zifite inzitiro Satani adashobora kumena. Yego, ntiturageraho Satani atarasa imyambi kandi ntazareka. Kandi nimba hariho ibintu Satani arwanya, n'umuntu Satani arwanya ni umuntu wamuvuyeho, utabarizwa mu bwami bwiwe. Aho ngaho ahashyira ibirindiro, akahatera ibitero byinshi bitabarika mu buryo bwose. Ariko reka mbivuge ko iyo urugo rufite amahame ya gikristo, rushinze imizi muri Yesu Kristo, nubwo Satani abarwanya, ariko baba bari mu ntsinzi. Reka nsobanure iri jambo, ndisobanuze ube ngusoma nimba ufite igitabo hafi.
usome ijambo ry'Imana mu gitabo, mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaefeso, kadusome Abaefeso isura 6, uhere ku murongo w'10 ugere ku 12, ndagira ngo ibisigaye mukomerere. Yes, reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware. Ngaho dufite Satani agira ibice bine by'abadayimoni, bibarirwamo abadayimoni baza baturwanya. Ngaho vuga ijambo rya mbere. Kandebe nimba ariho. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware. Igice cya mbere ni abatware, n'abadafite ubushobozi, n'abafite babarire ubushobozi, n'abategeka iyi si y'umwijima. 3, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero ibyo Satani aza turwanya akoresheje abadayimoni bo mu bice bine: abatware, n'abategeka isi y'umwijima, n'abafite ubushobozi, n'imyuka yo mu kirere, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. Urumva ibyo bintu, ibyo bice bine by'abadayimoni batabarika bashinzwe kurwanya umuntu umwe, cyangwa se bashinzwe kurwanya urugo. Noneho hepfo aravuga ngo nuko rero mwambare intwaro zose z'Imana. Ni ukuvuga ngo izi ntwaro nazo zirimo uburyo 7, uburyo 5 bwo kurwana, n'ubundi buryo 2 bwo kwikingira. Ndavuga ngo iri jambo ndisobanuje ko abakristu ari bo bonyine gusa bafite uburyo bwo kurwanya Satani kandi bakamutsinda. Murakoze cyane. Imana iguheze umugisha mukozi w'Imana ku ijambo ryiza abashe kutuganirira cyangwa se kutubwira ko turaganira ku ijambo rivuga ngo umugambi wa Satani ku rugo. Umugambi wa Satani ku rugo. Nigeze kubagereranya kuko urugo rumeze nk'igihugu. Iyo abasirikare basinziriye, iyo abasirikare baryamye, iyo abaroko defense baryamye, iyo abapolisi baryamye, ni ukuvuga ngo umwanzi uwo ari we wese araza akinjira akagenda akaba yasenya cya gihugu. Rero uru rugo narwo nirusinzira, nirudasenga, mu by'ukuri ruzahura n'ibibazo. Ariko se reka mbanze nkubaze ikindi kibazo. Mu gihe wenda kiraza kuduhesha ikindi kibazo mfite munsi, mu gihe noneho rwa rugo wabaye atake, sinzi ukuntu ushobora kubivuga mu kinyamurenge, rwatewe. Yesu aguheze umugisha. Mu gihe rwa rugo rwatewe, ku rugero umugabo yabaye umusinzi, umugabo ntahayinjiza amafaranga, umugabo ko baramubaza, umugore karamubaza amafaranga yakoresha ntagaragara aho. Ku rugero wenda umugore nawe yahuye n'ibindi bibazo bitandukanye, urumva intambara ni nyinshi. Ese bino bintu urashobora kubihandolinga nimba mu bundi buryo kubisobanura? Ntabwo ari kubisobanura. Ni gute ruriya rugo biriya bibazo byose bashobora kuva muri kiriya kibazo bahuye nacyo? Ndetse mugabo wenda utaraje n'ahandi, n'ikibazo c'abana cinjiriyemo, abana babaye ibirara, abana ntibakiyaye biga, nk'ibyo bintu urumva wabisobanura gute wenda mu magambo makeya? Ndasobanura ko uko ijambo ry'Imana ribivuga, bariya abantu bombi, umugabo n'umugore, Imana yabashize mu ruzitiro rutamenwa. Satani arakomeza ararunguruka no kuruzunguruka inyuma nk'uko twabivuze. Noneho Satani nubwo atinjiye muri rwa rugo, ariko azarasa
imyambi akarurasamwo. Bamaze gusobanura biriya bice bine by'abadayimoni baza baturwanya, zose ni nk'aho biza bishinga ibirindiro mu mpande zine z'urugo rw'inzu, cyangwa se impande zine z'inzu, zigatera amabombe hariya muri iriya nzu. Noneho ariya mabombe iyo afashe umwana cyangwa se umugabo cyangwa se umugore muri rwa rugo, ni ukuvuga ngo ruriya rugo rurahungabana, ruriya rugo ruraterwa. Uriya muntu amasasu yafashe, ararambaraye hasi, yibagiwe inshingano ze, yaryamye, yarambaraye. Kandi gareka nkubwire, Satani azayandukira, abadayimoni bazabandukira. Sobanura iryo jambo abadayimoni. Ni ukuvuga ngo iyo bateye uriya mugabo, tuvuge ku rugero, akarwara. Uzi ko iyo umuntu yarwaye cyane aza arwaza n'abazima, noneho yandwara ikandukira abandi, ko baramubaza ngo se ni iki gituma udahuje ku kazi, akabihorera. Kera iriya migwi mibi, bariya badayimoni bamuteye, nawe kwararasa ya mabombe, kwaratera, kwaratukana, kwaragira gute, yanyoye inzoga, yagarutse yasinze, kandi azinywa inzoga si ibyo kurya yasangiye n'umugore cyangwa se n'abana ngo bahage. Yavuye iriya yasinze, akazana ya migwi mibi, agatangira gutera urugo. Cya gihe kera aba yazituruye, Satani iba yabinjiranye, ihoba umugore cyangwa se ku bana bose, nuko niko bimeze. Hari ijambo hano wanditse nashaka kugira ngo uze kuridusobanuriraho. Ni kuri iyi peji, hari aho nahasurinye cyane, ariko ni ijambo wavuze jewe nshaka kugira ubwoba, ryanteye ubwoba. Ni ijambo wavuze ngo Satani ngo azi ibyashize, azi n'ibiriho. Reka ndebe neza ko ariko yes, Satani azi ibyashize, azi n'ibiriho. Ahangaha ndumva Satani afite imbaraga. Ndumva Satani afite imbaraga kugira ngo Satani amenye ibyashize n'ibiriho, ni ukuvuga ngo azi n'ibizaza. Nimba bishobotse, hari icyanditswe ushobora kuba wabona, kandi nimba ntacyo ufite wenda utabiziteguye tuzabikora mu kiganiro cy'ubutaha. Ariko ndashaka kumenya ni gute Satani ashobora kumenya ibyashize n'ibiriho. Ni ukuvuga ngo situwasiyo runo rugo rwarucamo urasa n'ufite ibibazo. Niba ngusobanura aha, reka iri jambo nisobanure. Satani ni umuntu ugira ubumenyi bwinshi, ufite n'amayeri menshi, ufite n'ingabo nyinshi zitabarika. Hari umunyabwenge umwe wavuze agereranyije n'umubu ku bantu batuye hariya mu mishasha yo muri iwacu, mu mushasha w'iwacu Buvira n'Ibupurero hariya. Aravuga ngo kubera ko haba umubu mwinshi, ngo umubu ngo bawugabuye ku bantu batuye hariya, ngo umuntu yoza ajana ngo byibura mu mubu ngo 80,000. Ni ukuvuga ngo yagereranyaga, ndagira ngo n'abadayimoni, abadayimoni ni irumbi riza ryihumbika ku muntu. Ni ukuvuga ngo Satani, reka nkubwire, Satani azi ibyatambutse ku muntu. Satani azi n'ibyo agezemo. Satani arabona umuntu iyo ahayaja, agasangwa yamuteze ambush, umuntu akayigwamwo. Satani hari n'igihe amupfuka amaso, iwe akagira ngo none arasitaye, naho ari abadayimoni bamusitaje,
kandi satani azi n'igihe n'ibiri imbere, azi ko azocirwa witeka. Nicyo gituma reka mbivuge mu buryo bwumvikana, satani afite imbaraga, ariko ntafite ubushobozi, ntafite ubushobozi k'umwana w'umuntu. Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo turabo yaremye aturemeye imigambi myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Nicyo yaturemeye. Niyo mpamvu umuntu adashobora gutinya ngo atinye ziriya mbaraga nyinshi za satani, kuko nubwo yogira nyinshi nk'uko nabivuze, ariko Yesu yaramunesheje. Nicyo gituma umuntu adashobora gutinya. Ijambo ry'Imana riraduhumuriza iminsi yose ngo timutinye, dore ndi kumwe namwe. Ndetse abahanga ba Bibiliya bazaba bavuga ngo iryo jambo rirangana n'iminsi y'umwaka. Ni ukuvuga uko tubyutse iminsi yose Yesu aratubwira ngo timutinye, dore ndi kumwe namwe, timutinye, sinzabahana, timutinye, sinzabasiga, timutinye, dore umwanzi wanyu satani aragenda yivuga azerera. Satani ntagira ibirindiro, ntagira ofisi. Ni umuntu uzugenda gusa azerera ngo ashaka uwo cyoncyomera. Ntiwumva nawe arabahatisha, ni kubw'amahirwe uwo yateye umwambi yabona uramufashe akamwinjirana, ariko ngo aragenda azerera yivuga atera ubwoba. Abana b'Ibuvira bazaga bavuga mu Giswahili ngo shetani ngo ni simba wa makaratasi. Ni ukuvuga ngo aravumbuka cyane, ariko none se nk'intare bakoze mu makaratasi urabona ko iyo kurya ntibishoboka. Iyo ntare y'amakaratasi rero niyo izigenda yivuga ishaka uwo yocyoncyomera, kandi nyine iradutera kenshi, ariya masasu akatugeraho. Ariko iyo uhagaze neza wishingikirije ku ijambo ry'Imana, uratabaza Yesu akagutabara. Murakoze. Yesu aguheza umugisha. Tugikomeza muri kino kiganiro cacu, usanga kenshi uri umusiribateri turashaka, ariko ugasanga ufite amahoro, ndetse nimba ushatse ugeze mu myaka yawe 30, 40, 40 n'ingahe, habe nubwo wageze 60 utarashaka, ariko ndavuga muri ya myaka, ugasanga ufite amahoro, ariko warayifukije umunsi washatse, umunsi wagize umwana wa mbere, umwana wa kabiri, umwana wa gatatu, ndetse n'igihe utaragira abana, ugasanga winjiwemwo n'intambara. Kubera iki aba bantu sico wenda gituma abantu batarashaka bakiri abasiribateri usanga bagira ibibazo byinshi cyane, batinya gushaka, kuko iyo ari umusiribateri ahura n'ikibazo, ariko yamara gushaka yageze mu rugo ugasanga niho yagize ikibazo. Iki jambo riterwa n'iki? Umuntu yari umusiribateri aba mu mahoro, yamara kugira urugo akinjira mu ntambara nk'izo tumaze kuvuga. Urakoze. Urashekeje cyane. Ninde wakubwiye ko umusiribateri agira amahoro? Umusiribateri nta n'isaha n'imwe agira amahoro. Reka nkubwire ubuzima bw'umuntu. Abafaransa bazaba bavuga ngo l'éducation commence dès la naissance jusqu'à la mort. Ni ukuvuga ngo mu buzima bw'umuntu harimo intambara zifite zicira byinshi. Umwana wabaye urusoro mu nda ya nyina, uwo munsi azatangira n'intambara. Kera aba yabaye umuntu, ubwo kera satani aba yamugabye n'ibitero. Ariko njyewe ndi umwana afunze wa Bibiliya, nize theology. Ariho isomo baza bita angelology. Angelology ni inyigisho zigisha hejuru y'abamarayika babi n'abeza. Biza bivugwa ngo buri kintu cyose ufite
navuze ngo buri kintu cyose ufite gifite abadayimoni batabarika bagishinzwe kugira ngo kigusitaze. Nimba ari telefone ifite abadayimoni bayishinzwe, nimba ari ikaramu, nimba ari karavate, nimba ari ikoti, nimba ari isahani, nimba ari igikombe, reka mvuge buri kintu cyose Satani agifiteho, kuko Satani ntabuze ingabo, afite abadayimoni batabarika reka mbivuge. Noneho wa mwana uri mu urusoro mu nda ya nyina afite abadayimoni bamushinze. Zenda tuvuge ku rugero, nyina bashobora kumushuka akamu ibintu bibi, wa mwana agapfana na nyina. Mu njamake wa mwana kera afite abadayimoni bamushinzwe. Nicyo bituma usanga abana benshi bapfira mu nda za ba nyina, ukibaza ngo se umwana yopfa mu nda ya nyina se ni mu isi naho? Aho ba badayimoni kera bageze ku cyo se yabatumye. Noneho wa muntu agakura mu nda ya nyina akavuka. Amaze kuvuka ntuzi ko azarira? Yego. Kandi cyane gituma atazaseka wa mugani nkusubiza. Niki gituma azavuka ntaseke kandi abandi baye baseka? Ariko uzi ko nta mwana uravuka ngo aseke, ngo akubite igitwenge. Reka nkubwire, iyo avutse yacecetse hari abayamize byenda nk'urukonda rushobora kumwica. Noneho bakaza bamukubita bakahindura ngo se ngo noneho ngo wa mwana ntiyarize, bumva ararize, bakaba baseka bagatera hejuru bati umwana yavutse ari muzima, yavutse ari muzima kandi yarize. Noneho muri wa mwanya wo kurira abenshi baza babisobanura bakavuga ngo abashitse mu isi y'ibibazo. Noneho agakurana ingorane ze, agakura yamara gukura atarashaka, niho wambajije ntabwo umuseribateri anezerwa. Ndaguhereza ingero zibiri. Urugero rwa mbere, hano muri Amerika, hano dutuye, abaseribateri bahaye banumva nibashaka bazoshake mbere y'igi rugikubita mugani w'Abanyarwanda. Nibashake ndatere barimo baratwumva. Abaseribateri mugende mushake hano. Leta ya Amerika umuseribateri yahaye akora bamukata amafaranga menshi ya tax kuruta ufite umuryango. Noneho bagakata ya mafaranga y'umuseribateri bakayahereza ufite abana. Izo ngibyo turabizi. Ndetse n'igihe cya tax cyaba, wa wundi ufite abana agahabwa amafaranga ya tax, umuseribateri bagasura akishura leta. Yego. Icyo ni kimwe cyerekana ko none se nimba yakoreye menshi kuragira ngo aranezerewe? Reka da, ntanezerewe, ntanabizi ko ifaranga ziwe zagiye. Reka mbimumenyesha, umenye ko ifaranga zawe zagiye mu rugo rufite abana, zigiye kuvuza abana, zigiye kubagaburira, zigiye kubasomesha, mu gihe wowe uhaye uvuga ngo uracyabitegura. Ahubwo reka ngushishikarize, uri umuseribateri muri Amerika, kora wijize amafaranga. Uri umuseribateri muri Amerika, wige wijize amafaranga. Numara utegura ubukwe, kandi ndakumenyesha ko muri babiri muzakorera menshi aruta ay'umwe yokorera, kandi muzaba muri rwa ruzitiro rw'Imana, kandi Imana izabahereza umugisha, muzagera no ku byo mwifuza. Ndangirize kuri iki kibazo cya kabiri. Ndange urugero rufatika ku museribateri wabayeho wa mbere witwa Adamu.
Adamu ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana imaze kumurema imukuye muri ya ntumbi imumwekeye umwuka wayo mu mazuru akaba umuntu muzima yabayeho adafite ibyishimo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo inyamaswa zari zimugose, inzuzi nziza zitemba, inyoni zifite amabara meza, ariko yazireba ntaseke, yazireba ntiyishime, yazireba akabona ko ari ibindi bintu by'ubutunzi bitamubangamiye byiza cyane. Ni ukuvuga ngo yari muri parike, harya abantu baje kwinezeza bareba ibintu bibanezeza, ariko ntaseke kubera kuko umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana iramusinziriza ubuticura ngo imukura igufwa rimwe mu rubavu iriruramo umugore. Noneho ngo imaze kumurema Adamu ngo yicure, ngo araseka. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo araseka kubera kuko yabonye umufasha umukwiriye. Noneho hariya hari sinibuka neza nimba ari muri aka gatabo, iki gitabo cy'Imana mu rugo, cyangwa se igitabo nanditse mbere cyitwa kwirinda sida n'amajyambere mu karere k'iwacu k'Umurenge. Haravuga ngo oya, nibutse ko ari muri iki gitabo cy'Imana mu rugo. Haravuga ngo Adamu amaze gukanguka abonye umufasha wiwe Imana yamuremeye usa nawe, ngo aravuga ngo wow man, bisobanurwa ngo ni woman, niko abanyamerika bazaba bisobanura ngo wow man. Ni ukuvuga ngo icyo mbonye hano cyiza. Noneho aratangira araseka, ubuzima buratangira, atangira imibereho myiza misha yo mu ruzitiro. Murakoze. Amen, amen. Paseri arakoze. Mu by'ukuri wenda abibwira kuko umuntu akiri umusore ashobora kuba afite ashobora kugira amahoro, ariko Paseri atubwiye ijambo ryiza cyane, atubwiye kuko ahubwo iyo ukiri umusiribateri nibwo ugira ibibazo byinshi, ndetse n'amafaranga n'ibindi yakoze ku bintu byinshi usanga bigenda mu buryo butari bwiza. Ariko umuntu iyo afite urugo ndetse muba muri babiri, ugerageza gufatikanya kugira ngo urugo rubashe kugenda neza. Reka dukomeze wenda tuza no kugana ku musozo. Hari ijambo nifuje kuko tuza kuganira nako za kukubazaho. Ni ijambo rivuga ngo abantu benshi bakunze kwitiranya ibintu hejuru y'urukundo rw'umugabo n'umugore. Umuntu akumva ko, cyangwa se umugabo akumva kuko umugore amukunda, n'umugore nawe akumva kuko umugabo wiwe yamukunda. Kandi iri jambo narisobanukiye mu minsi mikeya cyane, mbiheshejwe n'ijambo nasomye hano muri Bibiliya, turaza kurisoma. Rivuga ngo umugabo, muri Bibiliya rivuga ngo umugabo kunda umugore wawe, ngo nawe mugore ngo wubahe umugabo wawe. Ntabwo rino jambo ribwira umugore ngo akunde umugabo. Rero rino jambo mu rugo ukumva harimo ibintu by'ingorane by'intambara, umugabo akumva kuko umugore we yamukunda bikebuje cyane. Reka ndibasomere, ni ijambo nindangiza kurisoma Pasiteri araza kugira icyo abivugaho. Ni Abaefeso ibice 5 no kuri 22. Abaefeso ibice 5, ndabona ariho nyine twari turi, ibice 5 n'umurongo waho wa 22. Haravuga ngo bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira
umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, kuko Kristo ari we mutwe w'itorero, ari naryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko kuko itorero, mumbabarire nahereye hasi cyane, haruguru haravuga ngo kandi mugore, ahantu havuga ngo birataha, komeza aho ngaho hasi, komeza aho ngaho. Nashakaga ahantu havuga ngo umugabo mukunde abagore. Yes, ni hepfo kuri 24 haravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu kuko Kristo yakunze itorero araryitangira. Ni ukubera iki abagabo baza bumva kuko abagore bagomba kubakunda? Kandi rino jambo ryavuze ngo abagabo aribo bakunda abagore babo, ariko abagore ngo bubahe. Iri jambo nararyumvise, mpora ndisoma, ariko ejo bundi nibwo naritekerejeho cyane. Ndavuga ati kumbe umugore agomba kunyubaha, kunkunda yonkunda, ariko nubwo atonkunda, ariko nanone akanyubaha. Basa iri jambo urashobora kubisobanura hiki? Urakoze cyane. Reka mbaze mbere, hari ijambo navuze wa munsi, abantu bakomeje kunandikira, bakomeza kumbaza ibibazo byinshi byerekeye byo navuze. Bamwe baravuga ngo navuze ngo umugabo yarashatswe. Ndashaka kubisobanura cyane. Mbivuze gutyo, hariho mu Kinyamurenge hariho ibintu bimeze nk'igitutsi byo kuvuga ngo byenda kwerekana ko abagabo badafite ijambo, ngo bashatswe n'abagore. Nashatse kubisobanuza ijambo rivuga ngo umugore ni umuntu ukomeye mu rugo. Umugore, nari nishingikirije rya jambo ryanditse muri Bibiliya rivuga ngo umuntu azasiga se na nyina abane n'umugore wiwe akaramata, bombi babe umubiri umwe. Noneho umugabo niwe wasize ise na nyina. Noneho nashakaga kuvuga ko umugore ari umuntu ukomeye. Umugore ni umuntu ukomeye cyane cyane. Navuze ko umugore ashakwa akaza mu rugo, byanga bikunze agahindura. Ariko kandi ahindura ibyiza akabigira bibi iyo ari umugore mubi. Iyo ari umugore mwiza agira ibibi akabihindura byiza. Uwo ni umugore. Reka nkubwire ko umugabo nimba hari icyo ashobora guhindura n'inkipurusa 5% mu buzima bw'urugo. Ariko umugore zenda ashobora guhindura ipurusa 90%. Dusigire wa mugabo 5, umugore ajane 95. Pastor, aho none ntugiye kubapfubya. Kandi Bibiliya ivuga ngo umugabo ngo niwe mutwe w'urugo. Reka kuvuga bigiye kuvuga kuko umugore niwe mutegetsi, niwe uyobora. Umugore niwe uyobora urugo. Turi mu kiganiro ngo turasharinga ibitekerezo. Reka mbikubwire. Bibiliya yavuze ngo umugabo niwe mutwe w'urugo, cyangwa se niwe nyiri rugo. No mu buryo bwacu, abanyamurenge, abanyafurika, umugabo niwe nyiri rugo. None ni gute ugiye kuvuga ngo ahubwo ngo umugabo afite purusa 5 naho umugore afite 95? Reka mbisobanure. Rwose sinakoze imibare mikeya. Umugabo afite ipurusa 90, umugore afite ipurusa 95 zo guhindura urugo. Umugabo akagira ipurusa 5 zo guhindura urugo. Reka nkubwire, umugabo azaheba.
wongeye gusubira muri rya jambo. Umugore ntazaheba. Abarundi ari umuntu baza bitwa ishirwa rimenetse. Umugani baza bavuga mu ishirwa rimenetse ni umuntu urwana mpaka bakamumena ijisho akabona gusubira inyuma. Ni ukuvuga mu mugore ni ishirwa rimenetse. Iwe azavuga akavuga umugabo icyo umugore avuze agaheba, ariko ibyo umugabo avuze byose umugore ntaza biheba, ntaza bivaho. Nicyo gituma umugore azahindura. Kandi yego ijambo ry'Imana turaryemerera ko umugabo ari umutwe w'urugo, umugore nawe akaba umutegetsi warwo. Ndumva ko batandukanye. Yego. Umugabo afite icyubahiro cy'urugo nka serugo, mugani w'Abarundi, nka nyirarwo uruserukira, ariko umugore ni nyirarwo urutegeka. Ndumva ko bafite inshingano zitandukanye cyane rwose. Noneho reka mbisobanure. Umugabo ni yubahwe nk'umutwe w'urugo. Simukuye kuri iryo jambo kubera ko ijambo ry'Imana riramuhamya nabe umutwe w'urugo, ariko umutegetsi w'urugo nawe niyige ahindure ibyo yategetse bitameze neza, nawe ahindure. Ibyo ngibyo nta muntu ushobora kwigisha uwundi guhindura. Yesu niwe uzi uhindura umuntu. Dufite abantu benshi bategetse ingo nabi, ariko Yesu ngo abazemwo barahindura, urugo rumera neza. Ni hahandi wa mugani naguhaye ngo urugo rufite umugabo w'umusinzi utazuboneka mu rugo, baja gucura bahetse bakamuryamisha, baja kumucura iriya bamukura iriya mu kanyanga bakamuryamisha mu nzu. Urugo rwiwe ruratahwa iyo umugore wiwe ari muzima. Ariko iyo umugore ari umusinzi uri kwibarabara ku muhanda, nta muntu urara mu rugo rwe. Ibyo ndabyemera. Umugabo wiwe yo w'umumarayika. Ndabyemera rwose. Aho hari abongereza baza bavuga ngo umugore, ngo if the wife is not wife, she can be a knife. Ni ukuvuga ngo umugore atabaye umugore ngo yaba imbuga yoba nkanefu. Ariko ni gitangaza. Ni ukuvuga umugore atabaye umugore yoba icuma, yoba imbugita akatema abantu akabamanya. Ni ukuvuga abanyamurenge siko baza bavuga se ngo urugo ruvuze umugore ruvuga umuhoro. Ni ukuvuga ngo ndi yabaye umugore yabaye umupanga, yabaye sinamakosa. Urumva ko duhujije uko biri kose abongereza n'abanyamurenge barahuje kabisa. Noneho ikibazo warumbajije ngaho nari nkubajije ati rino jambo muri Bibiliya yavuze ngo umugore ngo yubahe umugabo gusa, ariko umugabo ngo akunde umugore. Nabyumvise. Noneho hariho amajambo abiri yuzuzanya. Yego. Reka nsubire mbe kugendiriye imbere bukeya kuri cya kinyoma cy'abafiyanse. Abafiyanse ubu ngubu hateye n'iterambere ryarabaye, rituzanira ibintu. Noneho abafiyanse benshi ubu ngubu, ibo umufiyanse wayo untegera ubu ngubu ko aramenya uko navuze, kubera kuko jewe ndi umushakashatsi, inzi ibintu byinshi biba mu ngo. Abafiyanse, umufiyanse ari mu kugira abafiyanse nka batatu. Reka mfatire urwo rugero aho ngaho. Akagira umufiyanse umwe wo muri Amerika, n'uwundi w'i Buraya, n'uwundi wo muri Australia, ashobora kuba n'uwundi w'i Rwanda, n'uwundi wo mu Minembwe. Bose akaze ateganya, akavuga ngo uyu nguyu ashobora kugira icyo angezaho, kandi bose yashaka kubera kuko bamwemereye akaza baka amafaranga. bose ikibuguro bene kijya cyo kuri bariyeri. Icyo gihe
uwo muntu ntafite uwo yizeye. Noneho yahisemo umwe muri bo ajana wa muco wo kutizera, akawubakana urugo. Ndabanza ngo asabe uwo bashakanye imbabazi, avuga ati yewe mbabarire, muri cyari igihe cy'agateganyo nakugereranyije n'abandi, none ndashaka mu mbabarire. Iyo bababariranye cyaha kivaho, bakagisabira imbabazi, bakagisengera. Ariko iyo batagisabiye imbabazi kigumaho no muri rwa rugo batangije. Ntibubahane, ntibizerane. Ijambo ry'Imana warisomye riravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu, namwe bagore muganduke. Hariho amajambo abiri, kubaha no kuganduka. Iyo umugabo gukunda no kuganduka, aho niho narimo nshaka kukubaza. Iyo umugabo akunda umugore wiwe, aba ahagaze neza mu mahame y'ijambo ry'Imana. Iyo umugore agandukira umugabo we, aba ahagaze mu mahame y'ijambo ry'Imana. Noneho uko bimeze nuko, iyo umugabo akunda umugore wiwe, aba amuhaye kumugandukira. N'ibintu bibiri bibana kandi bihana imyanya. Bino bintu bisobanura kuganduka n'urukundo. Gukunda umugore wiwe, umuntu ukunda umugore wiwe aba yikunda. Yego. Mudagiri Tabazi ni umubyeyi wanje mu buryo bw'umwuka. Yaratwigishije umunsi umwe, aratubwira ngo umugabo ukubita umugore wiwe ngo ni igipfu kandi ni umusazi. Ngo kubera kuko ngo abafashe inkoni ngo akaze yikubita wenyine. Umubonye nawe umugabo wayo wikubita, yes, wavuga nyine ko ari umusazi. Wo kwamuvuga ngo ni umusazi, nawe wo kwirukanka kugira atagukubita. Aho iyo umugabo gukunda umugore wiwe ni ukumuhereza uburenganzira bwiwe. Hari ibice byinshi bigaragaza umugabo ukunda umugore wiwe. Ureke kubera ko umwanya wacu wagiye, zenda mu kiganiro kiza nzabisobanura. Ariko kuncambake, umugabo ukunda umugore wiwe amuhereza uburenganzira bwiwe kandi akamuba hafi, akamwereka ko amukunze, ku buryo uriya mugore wiwe atagira icyo abura. Kandi nimba hari ikibuze bakagishaka bose hamwe kikaboneka, kandi kibuze bombi bakamenya ngo iki kintu twashatse twarakibuze, bagaheba. Ariko kubw'imbaraga zabo ndemeza neza kuko bakibona. Kuganduka rero, yego, kuganduka ni igihe umugabo ashaka umugore wiwe akamubona. Ni igihe umugabo avugisha umugore wiwe akamwumvira, amutegeka akamwumvira. Ni igihe umugore atega amatwi umugabo wiwe kurusha abandi bantu bose bo hanze, kubera kuko mu gihe yavuye iwabo, noneho wa mugabo yamubereye umugabo kandi yamubereye nka musaza wiwe. Ni igihe adatiza amatwi abandi ibindi bintu biva hirya no hino kugira ngo bize kubasenyera urugo. Navuze ko ibintu bitatu bikubiyemo ibindi byose bibaho biza bisenya ingo, ari amafaranga, kutumvikana ku mafaranga umugabo n'umugore, no gucana inyuma. Aho uriya yaciye inyuma ababyenda yakurikiye amafaranga, umugore bakamuheza amafaranga, cyangwa se umugabo agatanga ya mafaranga ari mu rugo akayanyaga akagenda. N'ijambo rya gatatu ni imyumvire, gukingura amatwi bakumvira abantu babasamburira bo hanze. Rero kuncamake, umugabo ukunda umugore wiwe amuba hafi, aramutega amatwi,
n'umugore nawe ugandukira umugabo wiwe ntashira amaso n'amatwi ahandi, ahubwo yahanga umugabo wiwe kugira ngo bafatanye urugendo rwiza muri rwa ruzitiro. Murakoze. Nshuti bavandimwe, mu by'ukuri baza bavuga ngo nakagaruka. Iki kiganiro cacu ndumva gikomeje kuryoha no kumera neza. Twarimo tuganira ku ijambo rivuga ngo umugambi wa Satani ku rugo. Twagiye turebera hamwe ibintu byinshi, impamvu Satani agira umugambi ku rugo. Rero ikintu waremesha urugo rwawe, ikintu wagerageza kugira ngo urugo rwawe rubeho ruzima, ari urugo nyarugo rutahwa, nuko washiramwo igicaniro c'amasengesho, nuko wagira amasengesho mu rugo rwawe kugira ngo Satani cyangwa se wa mwanzi adashobora kwinjirira muri rwa rugo. Rero kino kiganiro akagaruka turabikomeje, ndetse twari dufite n'abantu bagiye babaza pasiteri, twabonye umwanya kugira ngo aje kubasubiza, ariko dufite umunsi tuzakomeza dukorane n'umuvandimwe David, niwe mutekinisiye hano, tuzakomeza dukorane nawe, ndetse tuzagera n'igihe tuzobikora live. Abantu bakeneye kubaza bazakomeza kubaza umukozi w'Imana pasiteri. Rero muri uyu mwanya tukaba tugiye kugera mu mwanya wo kurangiza. Reka tuze guheza pasiteri agire ikintu avuga hejuru y'uyu wese wa none aturangiriza. Ariko nanone nimba ufite ibibazo, turaza gushiraho nimero ziwe za telefone hasi kugira ngo ubashe kumubaza, ndetse na kino gitabo abantu bagikeneye reka twongere kandi tukibibutse cyangwa se tukibereke. Ni igitabo cyiza cyane, Imana mu rugo, kirimo kirafasha abantu benshi cyane. Twarimo tureba dusoma amakomenti, twarimo dusoma amagambo meza bagiye bavuga. Turasaba umuntu wese wifuza kino gitabo, tafazari ni amafaranga makeya, arashobora kugura, twakimwoherereza kikamugeraho. Rero tutarasoza, reka pasiteri agire ijambo avuga ryo gusezera, hanyuma turaza gusenga dusoza iyi gahunda. Murakoze cyane. Nanjye ndishimye kuko kungirira icyizere, kandi nshima Imana yanshoboje kugira ngo nandike iki gitabo ubu ngubu gikunzwe n'abantu benshi, ndetse ndabamenyesha ko byenda mu yindi minsi iri imbere nanjye tazi, ishobora kuba nko mu gihe cy'amezi menshi ari imbere cyangwa se umwaka, iki gitabo kizaba cyavuguruwe noneho mu rurimi rw'icyongereza, kugira ngo gishikire abantu benshi noneho batari no muri uru rurimi rwacu twenyine, kuko ntitwogira ibyiza ngo tubyikubire. Abo bantu nabo icyo gitabo kizabageraho. Rero ndashima Imana cyane kuba dukurikira, kandi nshima n'Imana yadushoboje kugira ngo tugere kuri uyu mugambi, kuko hari abantu benshi Satani iyo amaze kwinjirana mu ngo barahari. Tafazari nimba Satani yaramaze kukwinjirana mu rugo mu buryo ubwo ari bwo bwose, hano hepfo y'iki kiganiro urahasanga inimero zanjye za telefone, kuko icyo ni igikorwa Imana yampamagariye cyo kubaka ingo. Ndatekereza ko sishobora kumenya umubare byenda w'ingo zimaze kubakwa, cyangwa se izo nabereye umujyanama zari zimaze gusenyuka zimwe, izindi abandi bagabo n'abagore barwanye bakubitanye. Ariko nkagira Imana, umugore akampamagara ati ngwino, mbere y'uko ahamagara polisi akampamagara, ikibazo tukaza tukagikemura, kubera kuko urumva polisi yije iratabara, ije kurengera abantu kugira ngo badapfa. Ariko nanone nyine ntikemura ikibazo, kuko yabaga ahubwo polisi yazaga ijana Bibiliya, ijambo ry'Imana, ariko twebwe nyine turabikora kubera kuko tujanye ijambo ry'Imana, kandi ingo tukagira Imana zikubaka. Murakoze rero, muzakomeze mutugane
izo nimero za telefone zirahari na email, kandi ukeneye igitabo wese aho post ishobora kugera tuzakimugezaho. Abari kure yacu nabo tuzareba uburyo tubibagezaho. Murakoze kandi Imana ibahe. Tutararangiza tugiye gusenga. Bavandimwe mureke mbakundishe pasiteri uyu turi kumwe, pasiteri Manoa. Ndashaka kubabwira iki kintu, ndababwira ibintu bibiri kandi mu by'ukuri mubyumve. Pasiteri Manoa, ijambo rya mbere ni umusenzi, ni umuntu usenga. Ku muntu wowe ufite ikibazo cy'urugo, ku muntu wowe ufite ibibazo by'ingo kuko tumaze kubivuga, ndagusaba wenda wewe wowe udafite icyo kibazo cy'urugo rwawe rwatewe rufite ibibazo by'ibyo ngibyo, ariko uzi mugenzi wawe, uzi abavandimwe bawe, uzi bene wanyu, uzi abandi, ndagusaba ngo mu by'ukuri atari byo kuvuga amagambo menshi, atari byo kwirata, atari byo kugira gute, ndagusaba ngo kontakte pasiteri Manoa. Ni umuntu ufite ubuhanga bwinshi, ni umuntu ukoresha ijambo ry'Imana agasenga. Hari ingo nyinshi yagiye agarura hejuru yo kubafasha ingo kandi zikongera zikubakika. Kandi mwibuke kuko itorero rya mbere ni urugo. Iyo urugo rusenyutse, itorero riba risenyutse. Rero tuzagenda nakagaruka, tuzakomeza kandi twongere tumugarure hano kuri African Motions, tuzongera kandi tumutumize aze twongere kandi tubane. Bavandimwe turabakunda, Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Reka dusenge Imana kugira ngo tuzongere kandi duhure kandi dusengere ingo zanyu. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye kuri iki kiganiro tumaze kugira. Ndazi neza kuko abantu bazacumva aho kizagera hose. Turazi neza kuko hari ingo zizubakika, turazi neza kuko hari ingo zifite ibibazo, hari ibibazo bikomeye cyane, ingo zatandukanye, abana bagiye bageze kure, ariko turazi neza kuko uri Imana yo mu ijuru, uri Imana ishobora byose, uri Imana igarura. Dukeneye kuko abagore n'abagabo babana, dukeneye kuko abana babana n'abagore, dukeneye kuko abana babana n'abagabo, abo bose dukeneye kuko urugo n'iryo torero. Data, turagushimiye kuri uyu munsi wa none, ukomeze ubane natwe, tubisabye ni mu izina rya Yesu, amen. Nakagaruka rero kandi dushimira umuvandimwe David wadufashije ku buhanga bw'ibyuma. Nawe nimba ukeneye gutanga ibiganiro, hari experience ufite, udukontakte, nawe uzaduheza ubuhamya, tuzabushira hano. Murakoze, Imana ibahe umugisha, amen.